Imeta, ça c'est la vie. Ah, Kevin, d'achakoua si j'ai noté. Uriboka, imeta maman era fite. Ziri imeta maman era fite, zagurishijwe hehe. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Tu as dit que tu as un peu plus de temps.
ibibazo byo twa dufite ni byinshi ndabize none rero urumva nyuma iyo myaka yose ishize sibyo ari wenda baraziguze ari wenda bazicujemo izindi ari wenda bo ngishubishwa aya kezi yewe ikintu nshaka ndashaka ko ujya kunyereka aho hantu nose ukika kugira ntagizigerageze kuzishaka Kevin ukika kugira ntagizigerageze kuzishaka so impeta waziritse nibi kibazo ufite ari impeta twashatse amafaranga kugura izindi ziri urazishaka iki zira impeta za mama wacu zari nziza zari nziza fite amafaranga tugende muzanyereka aho zi reka nkwe iki kitu cyo gukora sibyo reka dushake indi bijuteri cyangwa tujye no kuririya nacyo bitwaye baducurira izindi nibyo zari impeta urumva skubye utunere cyaka mu miti tuzagende muri iyo bijuteri turebe ko zirameta twazibwa kubera ryumva ko zitaboneka yego ndabyumva yenda bashaka ko barazicuze mizindi cyangwa bakazigurisha cyangwa bakagera ariko dushobora kugira namahirwe ngasanga iriya mpeta yari zahabu original none se hano gari zahabu ni silver argent ariko ikiro ni kinga gisiste sibyo teke ibintu byo kuzura kaboze nagaruka kuzura kaboze uje kumusabira sense kugira ngo wabuze umwana nali waje kumusabira mimi se kazinde birazira meta n'ukuri ni kwa shakisha shakisha ndiri busana ntawa nange ndaza kumunse nshakisha yuko mazi buse reba neza mwana wanjye ntabwo wabuze uzirambika Nagenza nawe ukaza uko nzanyirageza nze wenda gake ya ariko mu gihe twese kiba mu rugo wagize hano ku nsiro nagiye kwa ya nti na kintu biba bintwaye ubwo nkuwe naraga cyaye tumashi takiza ku nsiro ako muwanze mu rugo gusa ariko muri no mitsi nsigaye ntinyama mu rugo tinyama wanjye Ni mu mungu ntabwo ndi gushaka ko duhura kenshi tugongane kandi utuntu twinshi ndumva byaba byiza nyine mwihore agace mu gihe kinini tutongeye guhura habaye ikibe usunye ubwoba back in the days naje kugusura mpita nkubitana nawe turaganira akanya gatoya kenshi urambwira ati kuki udashaka uriya mukobwa kuki utamwambika impeta mukora ubukwe tubafashe mu kintu cyose mwifuza
Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. You can do everything. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais ufite karriere nziza ndi umuganga ndi gukora savings kandi n'ikindi kintu numva kuba umugabo ari ukubasha kuba wakwikorera inshingano zawe rero nimba ngiye kuba nakwambika impeta nkaba nazagushyira mu rugo ubukwe ni cyo kintu nazerekanira ko nabaye umugabo rero ntabwo nifuza kongera guhura nawe cyane umunsi mama yinjira hariya agiye kugusha ziriya byari birangiye n'izari zikirize n'izari zikiri zacu nta burenganzira tuzifiteho urumva ubaye iki se kandi ni meta ze mwara zigurishije wose zaje wihukira kuki Kevin ni wana memukiye bumba zambaye nga mwibuka reka mwereke sibyo sister uva no relax sibyo tuzo sibyo imeta ni buye bashongesha reka tuzashaka izindi sibyo buragwa ko susabukura he ufite amafaranga sawa ufite amafaranga tuzazibona sibyo niba ufite icyo umwibukira niba ushaka icyo umwibukira ariko sireka kurira nawe ibaze yinjira umuntu hano agasanga uri kurira twagira ngo naranagukubise cyangwa urashaka kurira Zira metanda zishaka. Umva mubwire sister. Umva tuzo, sibyo? Niba ushaka icyo kwibukira, ujye wicara umenye ko maraso yiwe kugenda. Ujye wicara wibuke ko muhuje DNA, sibyo? Wicare wibuke ibihe byiza mwagiranye. Urumva? Si ngombwa impeta rwose. Ariko niba ushaka impeta zo kurongo, nzazi gutwerera tuzagira tuzigure. Naho ubundi ziriya. Wicare ubizi ko nanjye ubwanjye nabigerageje. Nanjye narazishakaga, nanjye naramukundaga. Kandi nanjye ndamukumbura buri munsi. Ariki byaziriya meta byo nitwongere no kubiganiraho mbabarira ndakwinginze sibyo mama nkuri mbabarira wasanga mimi nyina zifite ukamusa ibi bira bipfuka shuta kakoshye so nago rwa mbya ngo muri mwe cyaje kanyeho bose ko mungibira kanyeho bose ko musabira ku mama sona kubwira ngo ambara gikobwe akujyane mu buryo bukoresheje agira abase bafite amafaranga agira ngo banye nabo mwari se bimaze iki gukoresha ikibazo yuko zaba ari zingizi ah papa ni zingizi papa amensi uzi kuyahe papa zari mu cyumba hari yoni mu cyumba cyawe Papa, Nizi, Kevin was in your mix. Papa, Rocosi. Papa, Messi, Rocosi, Papa. Papa, okay, money, shield. Oh, money, Papa. Papa, Rocosi, no good, Nizi, isn't it now? Mama. Umwana yari yasaze no kuri yazimuze. Yinda zibonye mama. Papa merci. Sawa. Merci. Ndomirikize. No kuri urakoze pe. Urakoze kuzimubonera sheriye. Jimbyo se byabaye uko tera warabimbiye koko. Sure. Mbangira mu burinda. Ni protection agenda. Basi reka nsubire imbabazi mu cyumba cyangwa wagira kuri ya nyina meza nta kindi namukorera ariko nizeye ko bitakurakaje no iyo byara ndakaje mba naraje wenda tugahangana ariko ntabwo ntangana n'umubyeyi kamana umubyeyi wambyariye umukunzi ariko useka neza ntabwo nakwifuza kuvugana nabi n'umuntu wambyariye Okay, let me hope.
Very soon. Yes. I love you more. Ah. I'm going to go to the hospital. Okay, so, Vogue. I'm going to go to the house.
kunyibona ubu ukibabaye. Bose meta zawe. Bagira ngo ninge wari wazibitse. Ntabwo nzi ko muzageza mu cyumba waba narimimi wende bazijyanyemo. Sibyo? Ntabwo nzi ko byagenze pe. Icyumba ni icya papa na mama. Mimi nta nahurira n'icyumba cyawe wakagombye kuba byibuzoruzwa uzihari. Ikibazo cyawe rero nari ntangiye gukwinginga uhise uzamura ijosi ushatse kure inshingano. Kandi ndi kukubwira nti utagira ngo nige wari wazibitse ntabwo ari njye pe. Nta kibazo twazima papa wanjye yazimpaye nyine. Papa wawe. Noneho rero igihari. Kawuzime ku neza. Sizane nzi kubikire utazongera ukazibura. Ugasanga noneho n'imisegura yiciye gusakamo ndanye mu nda y'imisegura. Se mama wowe kuko wagiye na rimwe na rimwe wiyoroshya ukaruka ibibazo. None se wishimishijwe nuko nzibonye. Si wari wambwiye ko utazozira. Nyine nawe narize. Tugize amahirwe turazibonye. None se ikindi cyo. Nyine zizane nzibike. Usibike ze kubera iki? Ndafite ngo zane zometa nzibike. Utazongera ukazibura. Nazo nzabura. Nishaka kuzibika nzazi ya papa wanjye azimbiki. Ako se rwande tugende kiri meta za. Ngaho Nateri basu jumuwabarira karibu. Ujo? Ujo nisabu. Kufata musaza wanjye sumwitashira ugira gute bituma ukabakaba gutyo cyane. Niko twahe iki? Bintwaye iki? Ushobora kubona nta kintu byantwara? Ubwo se ko ari umuntu. Urinjira sinkuzi hano. Urabona ukora ko rukumusanze muri uru rugo. Ahubwo wenda ubwa mbere nanjye nkubonye. Eh, listen. No. Sister, ndakwi. Ntungiye kumura kuri musaza wanjye gutyo birimo akavuyo birimo n'umwanda. Nuje numbajije uko nitwa numbaje impamvu ndi hano uje ukabakabwa nduza zijya bitwandi ntago wambaza mu kavuyo ariko kurero ikutundu kudutiko uzikizanye hano umva mubwiza kuri ni musaza wanje we ntago ugomba kuza iyuvuye yose ngo uze umukabaka uswe namwe mutuma ugadakira nabwirwa n'iki kintu kikuzanye uyu ni umugabo wanje w'ubuzima bwanje bwose hani sweetie ntuzongere usko ushaka kubana yobye gode wayobye ngonde my sweetheart uzongerewe urumva nubu bonye utongeye kunkora ku musaza wawe icare muve tukajuru vuba utongeye banga kwoga uje nushinge ho nushinge mavi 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 dubikira wa mavi oh shit ndagomeza atashiri bitubwo umukobwa wanjye arambabaje ko nubwo umutima urimo abatuza bebe nawe n'umuntu bwa mbere agatangira kurakara gusa uyu niko tumutunze uko natumuka ahubwo kuba atagukoze mu jisho ugira amahirwe ntakagoro bajya bakora nanuze na filime zanjye wari wakinze wese umeze bite se sheri ariko kiba hari ikintu nkumva neza kandi ndashaka wowe madamu mama ganza ndashaka usobanure ubwiyumvu n'imvano ituma utinyuka nk'umubyeyi ukaniga umwana wamubajije ugenegeze muniga ko twarimo tuganira amubajije none se ubona amaso yanjye yarapfuye ubu urareba ugasanga ndi impumyi ku buryo niboneye n'amaso yanjye n'aba nibeshye ubu ntabwo nzi gutandukanya umuntu wanizwe n'umuntu uri kuramukanya ariko si kuko iki kiganza cyawe ukagifata ukakizamura ukagikubita umwana ese kuzamuye icyo ukankubita kuva ntawe kuva twabana si bw'umuntu ntabwo ari njye gukubisa wikubise kuko iyo nza kugukubita uyu mutwe mba nawusatuye ibaze nk'umuntu umuturanyi wumvise urusaku wowe ubwawe umubyeyi wamize umwana nose wumvise urwanjye uri kuniga erega ubu utangiye gutetesha amarira arewe uri kurira
uri kwishyura inka nyangara ngo bagire ngo warufite umwe z'umwana niko byagenze gute kugira mu niko agira hafata ikimizi cyo gukunigira muri nyine ya Ravi Ravi kareme papa uzikondiso none ubu nitegeko ngiye gushyiraho sobanura impamvu yatumye wowe na nyoko mushyamirana impeta impeta se nayo byanga cyozo gikemutse cy'impeta cyagutse gute ewe ya ntabwo twari turi gutongana papa nyine twari turi kuganira hanyuma abaganira bafata ikemezo cyo kurwana umwe hejuru undi hasi hakugeza nsanga hejuru nye wari hejuru usabwa ko ari mu bicu wari waye kasizo ese wigihe karatema ko nari nzi kumaze gukecura iriya mirwano wayigiye ariko rwana neza di amaguru waya manitse wagira ngo ni nk'ababambye mukarakariye ibintu byo kuzuko yurakaye uko yavuye hehe mbona nazi sister wacu nyine ahora n'umushira reka rero reka ba presidente nubwo umaze kuryana ariko usubundi kuki mutajya mwumvikana uziko n'umuntu ngiye nshobora gushaka atazumvikana n'uwo mukobwa kuki nyine mutajya mwumvikana karandezi wanyu nago zemera guhuza cyangwa se n'umuntu ukunda abantu bahano bose ugakaza ugakabona warambuze uburenganzira Umbarera murabure wowe mbere yuko uje no kugira ibintu ubuko urumva uyu mu baby niwe niyereye urumva uzikunda ari umwana mwiza shoze umwana mwiza byatari abayanayemo nibiceri urumva ninde yasokanye ni mavide ninde bakubisaga koru kaninjoro kwa kumbi sweet urumva akoshe n'ukuri nuko je mwemera ko umuntu nguye ngugira amahane yinjira mu nzu uyu none se turamukura mu nzu iwabo Je vais vous dire que vous avez tuzasubira nako turasubira ubuganiriza chéri nako chéri wanyu eri ubura turi kumwe nangira ngo abakobwa b'inzobe nago mujya muzi umamupfiye ariko rero uriya ni inshinzi ya gukura amenyo naho kuziko ngenda uziko bidatabara vuba ngenda ngo wari no gusanga nyiciye muri iyi ntebe arankuruya nkurura imisatsi arangije urumva numva ndanababayereba n'isoko shanje kumisaza na fimeza uriya simuka n'ibipangu uriya we yarakaraga gusiga umunya akakurya ndabaye sana ariko nyine nubi wacu tugira karande buriya uziko arota rya se nyine mwana wanjye reka kwese Ravi Nakusiko mukunda. Wari wabona nifuza ko wagira ikibiho. Niki cyatunze uwe n'uyu mama mupfa. Ubusa niki mwashwaniye. Murapfiki kuri umwana yakamubwiye. Wari kongera ntacyo mpa nakoze na kimwe. Ngira atari cyo nagutwaye. Ari kibazo dufitanye koko. Ndavi rero kamusaba inama. Sinshaka kubona ubabaye. Sinshaka kubona hari ikintu kiguhungabanyije umutima. Sinshaka kubona umuntu ari umuntu ugukoraho. Aho kugira ngo ubabare n'ingihe wabara. Nakemera nkanapfa. Kandi nawe nkubwire uyu mwana umurebe wirebe. Aho kugira ngo uyu mwana ababare. Napfa. Wasohoka ukagenda. Nazongera kumva ari ikintu na kimwe. Ari induru wazanye muri uru rugo. Ako induru ngenda sakuza. Ni wabonye ukuntu wari umuri hejuru. Ariko se niba umwana yarambwiye ati hano ari kundya nkagenda mu masa mukandira. So arambwiye ngo ufite impeta iri kuburiye. Niko. Haraho wabaraga ku buryo umuntu agukanda gukandagije imigeri. Ariko se imigeri kuko shiri. Niwasanze ndi kumufata akaboko ngira gutya. Niba umwana ambwiye ati impeta zarandiye nzishyira. Hanyuma iyo ukanda umuntu arasakuza. Ku buryo rusakuru rurenga igipangu. Wenda nakanza impeta ya muri yaratoneka arabase mbabarira mwana we. Nagutonetse. Niko byagenze. Ahubwo kuba atagukugiriye nabi ugira amahirwe rero warumiye uguma hano hafi muri salo atazangira undi wasanga rero nawe wari urimo gukaba kaba Eric niyo mpamvu yaragukuye amenyo boro zawe na Eric ndazimenyere oya nta nubwo siko kuva naza hano no gutya murebye nta nubwo namurebye
ugira ukuri guke nawe sindakumenya nimba ari umuntu usenga mu gitondo saa sita ni mugoroba ni ngewe gusenga se uvuze kudacumura abantu bajya gusenga se dukubitanira muri club ninjoro barimo gufata shot wagira ngo barimo nawe kubirakarira mu ni wunda kandi n'undi nuko ari uramuka ubwo bizanye n'imbaga tugiye kuganira ibintu byiza nko kubwira ko nta buri minsi mike ngo mpembwe ubundi uzajya uvuga ngo harabura iminsi mike ngo duhembwe harabura iminsi mike ya umutungo w'uruguze ndimo ndapanga rero urumva kuko Eric wenda namara nko gupfa urumva nzajya gucuruza akushiri nawe nitutatuvuga ibintu byose siwambuje ngo singanjye mvuga ngo Eric nawe ntukagire ikintu kibi uvuga kuri Eric nanjye narabireke kubivuga ibintu byose kuri Eric nawe ntukajye uvuga ikintu cyose kibi kuri Eric sibyo ngo nari ngiye gusobanurira amafaranga umpa urumva nako nzongera kumuvuga nawe ibyo byageze namukoreta twese twiza kugira ngo noneho amafaranga naza yiyongere niba ari ryirindwi noneho bitamu bitamanya na 27 ariko mbona namwitayeho tu Birumva umwana mama afite ikibazo cy'ibihumbi ijana ubaye utanaye afite nanjye nayashaka rwose niyo wamuhaga ni kuri aba yatanga uyu nyine narigira ngo mwumvishe ndi no kumukandira ku rutoki imita yamuriye mama afite ikibazo n'ubwo ufasha shelega ntabwo nakwangira umwana nanjye n'uwanjye usimbuye mu kamashu iki kibazo shere papa nta kibazo gihari ntabwo ngiye kuzaza kubyo sibyo shere rwose umwana bayagize ikibazo nange nakumenyesha nuko agize ikibazo sibyo sawa niba ariko bimeze ariko mwarimu ndishije umutima twe nange kuba nkubise rwose ndabyihanganira ariko nizere kutazongera gukora ikosa rwose mbere yo kumbwira ati ndababara ahangaha ajya bikwibwirira umva Ravi reba iryo tungo ikibazo rifite ndaribonye umuntu usanzwe ridafite ndebera ushobora kunara mu biti imbere y'umwana